Baba gutanze kubona izuba dore wabakuriye mu maso bakuzi neza iyo bavuze ibyiruka ryawe mu mico n'ingiro bikuranga ubu muziranenge nibyo kukuriranga kandi ntabwo wivanga uru rugero murungano rwawe nukuri kukugira ibanga kandi ntabwo wirata uru rugero mu nshuti zawe uru rugero mu mico no mu myitwarire arahirwa uwo mukomeza n'ijuru urugendo uru rugero mu batuzi twubaha mu rukundo ni wowe cyitegererezo abo mukorana buri munsi nabo muhorana barahirwa bigirira imana abo bose birirwa bakureba biboneye ijuru bari ku isi baratomboye awugiye nta rungu ntibashobora kwigunga kuhaguma inyura buri wese aho uvuye sibanga haba icyuho kiranga kukugira biba bihebuje uru rugero mu mico no mu myitwarire arahirwa uwo mukomeza n'ijuru urugendo uru rugero mu batuzi twubaha mu rukundo ni wowe cyitegererezo gushimira imana gushimira imana rero bikaba umuco mwiza uzirico gushimira imana rero bikaba ubupfura gushimira imana rero bikaba ubumuntu gushimira imana rero bikaba ibyo abantu bazirikana imana no gukunda imana kuko impamvu y'iki cyicaro nta yindi burya ni urukundo dukomora ku mana kandi abagira imana bagira urukundo abagira urukundo bakagira imana murakagira imana rero kandi mugira u Rwanda koko ngaho mu mwanya mwiza nk'uyu ni munyemerere mu cyubahiro cy'Imana ishobora byose maze muhaguruke mugejuru tubasangize irisengesho bambe dore kwisangwa ari twese duhagurutse dufatanye gushimira Imana iduhaye uyu mwanya mpamya cyane ndashidikanya ko ari umwanya umugisha ngaho abambaye ingofero n'umuzikure kubw'icyubahiro cy'Imana maze tubasangize irisengesho dore kwisangwa ari inshuti dukunda Mana y'amahoro rugira ugira byose mana dukesha iki cyicaro tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe izina ryawe nirihabwe icyubahiro tugushimiye mugambi wawe mwiza kuri muntu tugushimiye by'umwihariko urukundo rutarondoreka udahwema kugirira twe n'abakubaha bose uragahora ku ngoma ibihe byose tugitegura iki gitaramo ndetse ibi birori twagusabye kuba umutumirwa mukuru n'ubu turizera tudashidikanya uri kumwe natwe ndetse hafi cyane izina ryawe nirishimwe ibihe byose nyagasani rero kuva nonaha kugeza aho turibuze gushyiriraho ipfundo kuri iki gitaramo nk'abantu unyemerere dusabe ko ya mahoro uh'abantu bawe atagira akagero ndetse atarondoreka dusabe ko ayo mahoro aribuze gukomeza gutwaranira mu mitima yacu twese tuti amena
amahoro y'Imana, igitaramo cyiza, ibirori byiza. Mujeyi Munyamariza, Pastori Nkunda, w'imfura cyane, ukabimfura cyane, iyo utaramanye n'umubyeyi Badaga, kandi nawe akabimfura, kuko yaje asangiye imfura. Data Nkunda, nimugire uko muha ikaze z'imfura, ngo twanzike igitaramo cy'imfura, gishya gishyira inkera y'abahizi ngirente, iyo nkera mwese ize gukomeza kubakesha umutima. Mujeyi uragahorana ijambo, Pastor Dukunda. Muraho nshuti yanjye Badaga. Muraho neza mwene mama. Amakuru ga muvandimwe. Pastor Munyamariza muraho neza? Muraho amahoro se. Amahoro. Na amahoro. Ndagira ngo mwazindutse nabo mwazanye. Uze turamukanye. Nitumara kuramukanya urakoze cyane rwose. Nakwakire. Hagise no kubisabwa nawe. Akavura karaye kaguye n'agacucu ka katumutse. Muraho se. Aho neza. Amashyo. Amahoro. Iyo muturutse baraho se. Baraho rwose n'ibazima. Nibabanguke bari bakibuganiza bari gushaka n'icyarira. Bashaka n'amabanju. Nayimikurira bari bagituranye bavuga ngo tubone uko twakira, kandi twararagiranye ibyo ukunda nanjye yose burinda yanjye ntagisa nayo kuyagenda nziza cyane. Noneho wayimura yabagize umugisha uyimukanye, ahubwo ngo umuntu yimukane kazugushe ngo yakwimukane inzoka nziza cyane. Sanzemo twaburagije Imana, kandi Imana ibishyira mu bikorwa, kandi nawe nk'umuvandimwe wacu, kuko si bwo bwa mbere twatumirana. Iyo wagize ubukwe natwe tukawubugira muri uyu muryango wa Serushago turatumirana. Aha rero twafite urubyiruko, iyo umwaka ugiye kurangira tugira ibintu by'imihigo, tukabyigisha abana icyo bagomba kugeraho kigomba kuzamura igihugu, kuko niyo nsanganyamatsiko y'amajyambere y'umunyarwanda kazi n'umunyarwanda. Aba bana rero harabesheje imihigo, hakaba harimo Mahoro, akaba ari wabaye uwa mbere, kandi akaba agomba kuba icyitegererezo kuri bagenzi be. Uko twateranye aha rero nk'umuryango waguye w'abahima, n'uwo mwana twahembaga tubwira ngo yigishe n'abandi babere icyitegererezo nabaze si imihigo. Ku butumire bwacu wabonye kwari ukugira ngo dufatanye muri uyu munsi w'umunezero wo kubona abana bacu b'urubyiruko atari ibigwari, ahubwo bafite umugambi wo kuzamura igihugu n'umuryango n'abaturanyi bose. Tukaba rero tugushimiye kugeza aha ngaha kugira ngo nawe ufatanye natwe, kuko ntuhezwa. Uru rugo usanzwe urugendamo ni urw'abanyakorome, harimo babyara bawe na banyogukuru nk'uko natwe ari uko, ariko nacyishwa. Akaba ariyo mpamvu wasanzwe twateranye aribyo twanagutumiriye. Tukaba tukwakiriye rero muri uyu munsi wacu wa none kugira amahoro n'amahirwe nabo mwazanye. Pastor n'umubwira amashimishi. Wakoze Pastor kuntumira mu munsi mukuru w'abana, umunsi w'imihigo no kuyesa, umunsi twita umunsi wa mahoro, kuko mwabivuze wabaye uwa mbere akarusha abandi.
urero natwe twaje twiteguye nagira ngo bago twazanye mufashe muzane yarwerero shikirize pastoro turamushimira kuba yadutumiye ubutumire bwo kwesa imihigo no guhiga indi kandi twamenye yuko mahoro ari wahize abandi rero gushima turashima kandi kudutumira kwarwira ngo dufatanye nagira ngo mbamenyeshe yuko iwacu yankunda gutanga amateka kuko hari umuntu uherutse kuntuma arambwira ngo ndamutse kanaka unsuhurize kanaka ubansuhurize atakabereho kandi yarapfuye nshaka ko ndumusuhuze yarapfuye rero biranyobera uriya muryango rero uri hariya ni umuryango wa munyamasoko na data kaberaho ariko abo bose barasinziriye ariko nkagira mukuru wanjye nita data ni rubayiza rubayiza watumiwe na Serushago mugenzi we ariko ngira nyiramagambo y'uyu munsi ko ari njye urubaguke nkavuga kandi nkanatura indi nzoga y'indwerero ijya mu zindi ni umutobe mbo ni ikinyarwanda ni ikinyarwanda be pastoro kuko inzoga ni ikinyobwa ntabwo ari inzoga isindisha murahumura ntabwo ari inzoga isindisha humura pe iyi ntabwo ari inzoga isindisha ariko wayise neza wayise umutobe nayo nemeye ko yitwa umutobe ariko niyo mvuga ngo ni inzoga ujye umenya ko ari inzoga idasindisha ni kuvuga imana ikumbugisha mwakire amazimano nako intwero yacu ni inzoga ijya mu zindi cyane nyiramahirwe abyarwa habiri musaza twatangiye guhemba ukavuga uti nanjye ndi mukubitekerezaho hari igihe ushaka kugira igitekerezo cyunganira ibyo tumaze kuvuga ntabwo uri turibukuniganya ijambo atari ukurivuga nabi kandi ufite abagutumye n'abakugaragiye kandi tuzenya urakoze cyane uwo mwanya turawuguhaye turagushimiye urakoze cyane mu gihe pasitori urakoze cyane ati uyu mutobe uravitse ati bawuvikure numara kuvikurwa pasitoro urayisogongera na wayumve umupasiteri kanye muyeze nawe ari bwo nta wundi ayiha maze uyivikure numara kuyivikura pasitoro arasoma yumve kandi anayisogongeye erega pasitoro icyo ndi gutinya nzi yuko uzi ikinyarwanda ariko ni umutobe rwose nuko nuko cyakora mu mvugo yawe no kuvuga inzoga mu gihe cya kera umutobe n'inzoga babyitaga izina rimwe n'umutobe uraryoshye imana ikugire neza babashimiye amatunda mwazuye ariko wanga wari utuye ku mpamvu wabaye hano bugoyi niho ntuye n'ubu ubanza wari ukwiye hanze kuhava ubanza wari ukwiye ku nkama pasitoro umuvandimwe inshuti yanjye ubutumwa bwa rubayiza n'ubu ngubu yavuze ati nimara gukora ibirori bitunganye bigeze hagati bimeze neza si kumubwira ngo burya ufite n'ibindi bikugenza uragenzwa no kumusura ukagenzwa no gusaba umugeni ubu rero naje gusaba umugeni kandi umugeni nsaba ni mahoro mahoro ngo twakore ibirori niwe mugeni nanjye nshaka ntamwishakira ntamusabira rubayiza ntamusabira abadaga ahubwo musabira mupenzi mugenzi we kandi mwishwa wawe kandi ukunda nawe umuhanga
ngamahoro umbyeyi wanje usabye umugeni pe kandi nzi yuko utanga kandi urutanga ibyo kurabaye by'abanyarwanda ngo njye mbibamo ngusabye umugeni ngusabye mahoro kandi ngamusabira umupenzi kandi umwe wa kagirimana imana igumugisha urakoze nuko nuko mwamuha amashyi menshi ya kongere dushimire ijambo ry'urukundo nta gisa n'urukundo ndagira ngo muvandimwe ndabumva mu buryo bugaragara umuntu ashobora kugusaba ikintu nubwo waba utagifite ariko urukundo rwabanje ruba ruhagije kandi ugusaba abakwigejejeho urakoze cyane n'ukuri mu buryo bugaragara mahoro koko dufite umukobwa witwa mahoro ariko iri jambo mahoro urumva nawe ikintu cy'amahoro ni cyiza cyane ntabwo ari wowe ugomba gukunda amahoro wenyine ariko hari ikibazo dufite mu buryo bw'umuryango uriya mahoro yize imanite nawe uzi ibibazo by'iki gihe byerekeranye no kurihira umunyeshuri twagiye dufata imyenda kuri banki kujya muri kaminuza aho aba ari agahebuzo ubu rero mu gihe tutatwishyura umwenda mahoro ni umutego usurwa na babiri abatugujije natwe ababyeyi be hakaba hari umuntu twavuganye nawe ugomba kuza akatubwira ati ugiye kubatera ikibazo uriya mwenda murimo w'amabanki w'umurihira amashuri natwe ubwacu dushobora kuwishingira ariko mahoro ntabe mu bugwate noneho umunyarwanda yaravuze ngo indaheba y'umugabo ije nk'imiheri ibiri mahoro rero akaba ariho muri ubwo buryo tutari twishyuriye umwenda kandi tukaba twarabonye umuntu ugomba kutwishyurira nawe twagize ibirori by'ibi ngibi kandi ntiwaza muri uru rugo ngo utahira ahubwo ukaba nyokorome ariko dufite abandi bakobwa bavamo abageni batari mahoro ariko tugushimiye yuko waje mu rugo rwacu uzahora n'amata ku ruhimbi kandi nzi yuko yigiye ku mwenda ibyo ndabizi kandi n'umwishingira nawe ndamuzi ni umugabo gakwaya cyagiye abivugaga burya twari turi kumwe kandi nabitekerejeho kandi na mupenzi usaba umugeni nawe arabizi kandi gakwaya iyo yavuze yuko adashaka gusaba umugeni ko arugira ngo yunganire nk'umubyeyi nka nyirarume w'umwana kuko ubizi muri uru rwanda rero abana bacu bajya bafata imyanzuro myiza nta mwana n'umwe w'iwanje mu rugo rwa rubayiza wari wasezerana mu murenge wasezerane ivanga mutungo itari rya rindi risesuye ryuzuye kandi iyo basezerane iyo vanga mutungo rimeze rityo igikurikiraho ni uko yaba imyenda yaba imitungo byose barabisangiye ibyo ari umubyeyi wanjye byose mupenzi arabyiteguye kandi rubayiza yabanje gukuramo uwo mutego wo kwa gakwaya nawe barabivugana nubwo bitamurebaga ariko yavuze ati pasitori ntabwo dukwiye kumuremerera ngo buri ibyo avuga nabyo burya twasaga n'ababiteguye kuko wowe irembo tunze ko ari iryacu n'abageni bandi umutwemereye mugize neza hari bari umuntu nawe benshi hano muzi ko nta rundi rugo tujye twerekezamo n'urwo n'urwawe n'ubundi tuzabikora nabo tuzabasaba ariko mahoro na mupenzi nibo bakwiranye pe barakwiranye rwose imana iguhe umugisha muvandimwe urakoze rwose arakoze umubyeyi nkubito ibi byifuzo byiza by'umubyeyi badaga abwira pasitori nk'umuvandimwe mubyumva mute hanyuma umwuka w'imana bibaganirije ate murakoze
mujikuri kubera kwitegura uyu munsi mukuru kiza kibazo cya cyo muri banki hari ukuntu twakibonye bona bari umuntu abanje no mu mujera wa banki hari ukuntu twakiguze nuko tuzagikemura gusa uriya mwana w'umukobwa nta kintu rwa hari umuntu urakoze cyane pe hari umuntu wigeze kungirira nabi nkajya ngira ngo nukwabadaga kuko yatangiriye munsi y'iwawe ariko narakurikiranye nari nzi ko mbega aho tuzahurira atazambera ibyatsi ariko narakurikiranye nsanga uwo muntu ahubwo ndiko naramuyobewe nsanga murumuna wabadaga yaramufatishije muri polisi naje kumenya ko kuburya uwo muntu atari badaga wamutumye naho ubundi ibindi byo harimo n'abahungu beza ijya ntuma bakemera rwose basuzugure hari n'abakobwa bazi kuvurwa mbese n'abantu beza rwose mwari ukuntu mwabigenza ariko badaga icyifuzo cy'igikubahiriza urakoze cyane n'abantu beza ariko kuri urakoze rwose areka amaboko azaguhuyabona mweramukanya Egorata pastor nabonye ko badaga ari kurebana na Fulgence ukabona bisa abantu bacirana amarenga n'abaherukana erega nawe nuko kwerukana kandi urangunda ntabwo umukobwa ntabwo tumubyara twenyine afite ba nyirasenge kandi ubu ngubu twagize amahirwe imana iri mu mugabo n'umugore yarabaringanije tugira umugisha n'igihugu cyacu kivugurura iyo tegeko iyo rero dukurikije itegeko riri mu gihugu n'iri muri bibiliya amataje aya mavuta ngo mama nkunda bigenze uko wabigenje ubushize niba banze bagushimire bavuze ibiganza bagushimire uri mfura kenshi sana pastor ko yitereye kuri muto ntabwo papa tuti yaza muri urugo ngo habure umugeni papa tuti umuryango mwiza cyane turawukunda ahasigaye data kuri ibyaha urakoze ma bariya bose ni mfura nka papa tuti rwose mwari umugisha pe cyakora muvandimwe badaga ndabumva koko nk'uko wabivuze ngo bavuze ngo ukomoka mu muryango mwiza nibyo ejo batanze n'ingororano hariya imyaka ijana itorero ry'abadivantiste rimaze mu rwanda nabyirukira bamuhaye ingororano nibyo ndetse na ndenzi kiba bamuvuzeho nibyo rwose uzi ko yageze kanyatsi muri 38 nibyo kandi umunyarwanda yaravuze ngo umuraho w'imfururire imfubyi none rero umugeni turamukwemereye ntabwo twari twamuguha ariko tukemereye umugeni amashyi ni impundu ijambo rivuzwe n'imfura rikabwirwa imfura ariko kandi hakanyurwa imfura koko cyane rwose nabari umuntu we barahari pasto uri umutobe w'ingorabwatsi urumva yuko ibyo kumwe kuvuga inzoga sindi bwongere rwose rwose none saba ubwoba n'ingorabwatsi rwose ubwatsi muhara abajya babona gutera ubwatsi ariko inyarwanda ni ugukura ubwatsi na perezida yaravuze ati igihe kingagiye nibyo ujya babona gutera ubwatsi bajya babona gukura ubwatsi gukura ubwatsi nicyo kinyarwanda ubwo nawe wavuga ku rubyiruko ugerageza ngo niba ku ngizi burya ndakizi nanjye buriya agiye kuvugana n'ababyara be bagiye kuvugana reka batubwire kuko hari uko twabitekerejeho reka duhe gashema umwanya atangira paul arakoze cyane mwiriwe mwese arakoze umubyeyi badaga nk'uko yari yabinsabye mu minsi ibiri ishize yari yambwiye ati tubanye amashashi 8 hanyuma uyangereze kwa pasiteri nawe amashashi 8 nimwe bazatoranya impano yawe w'amahoro kandi barazakiriye urakoze ntibagushimire bize neza cyane ubwo rero pasitoro mwabaza niba zaragezeyo kuko ibyo byose gashema ntajya abeshya kandi nzi yuko zagezeyo ubu mwatubwiye murakoze cyane dukosha 16 umunani zikaba inkwano
akaza n'izindi sheshatu izindi umunani zo kuzibanisha ariko ibyo byose mwabikoze kuko turaragiranye namaze kuvugana n'urugango ambwira ko inka zagaze mu zindi kandi ko yazishimye murakagira muragahorana imfura nebyiri imfura nishimye imfura nishimirwa imfura nibo bantu babyeyi nkomeze mbifuriza igitaramo cyiza ariko kandi n'ibirori byiza data rero pastor akagira uko akunda badaga akamukundira abana beza akamukundira bana barimo mupenzi n'abarumuna be n'abakuru be rega mubyeyi muragahorana ijambo kandi igitaramo cyiza ndagira ngo gusa rero badaga rega rero nabivuze kompeza nshuti yanjye ngushimiye kuje kunsabira kudusabira uyu muryango wacu kandi uwo mwana mupenzi tumuheruka kiri mu ishuri ari muto ibigo yigagamo ntibakundaga gutuma basohoka kugira ngo badate amasomo yaza rero tukamuramutsa icyakora ngufitiye icyizere wamaze no kwisegura uti sindi kwisabira ariko mu gihe cya kera mu gihe cy'umwijima hari umusaza wajyaga gusaba afite uruhara nkuru umukobwa yajya kubona akibwira ngo ni mugenzi we akabona ari ishyano rimugwiriye kandi atakigira uko abigenza cyakora ibyo sinabigutekerezaho ariko uwo mwana turamukeneye ngo azitumuramutse turanamukumbuye ugende hariya babaramutse uko babigenza ibyo ni ibyabo bafite uko baza kubikora abahungu beza ntimwabakirana na yombi ndavuga guhuta ibiganza kandi sana babane ngo mwana mwamumenye ubwo kwemerwa mupenzi no kwiyoberwa byaba ari ibindi ariko nanone roshya nsabe ko atera intambwe rwagite aho muri muri abana nihaza umwana abana basigaraho muri ya muntu bamwunganiye mwamubaye icura kenshi paso nyemerera uyu mubyara wanjye uyu muhungu wawe akamuhungu wabadaga by'umwihariko mwongere muhaguruke mumusabire umugisha wa kibyeyi hanyuma ababyeyi beza ntagiye muri byinshi hari icyabanezeza ku isi kirenze umuhungu w'inzobe nziza nk'iya Dawidi muri Bibiliya niba hari ikintu cyiza nabonye ku isi ni ukugira umukwe uvuka heza wonsa amashereka meza nawe yagira amahirwe by'ikirenga akavuka heza agashaka heza shutiyada turakwakiriye hari aho tujya mu bukwe wahamagara umuhungu nk'uyu akavuga ati si umukwe gusa ahubwo ni umuja mutereye aho ngaho nako wamureba ukamabera akikora utonsa wamureba ukavuga uti mama uzarwubake ndabona ari urwawe naho ubundi ntibyoroshye n'umuja muraho ariko iyo ugize amahirwe ndabivuga ngo mubyumve nubwo nzi ko mubyumva iyo ugize amahirwe ukagira amahirwe iyo ubonye umukwe uba wungutse umuhungu mu bahungu twagiraga mupenzi ajemo imana ntihabwa icyubahiro kandi ajemo ari imfura aje mu mfura kuko akomoka mu mfura mupe ugize amahirwe kabiri ujye ubishimira imana ibihe byose ngaho bariya babyara bawe zamura ibiganza nabo baramutse bakwakirane na yombi
Dwajiti mwena mwere kichichiro chumukwe wa kwa ya watara kwa na mwendawele kwa mwotekiri za masezeri no imana kuhusima bugani. Rakoza chani. Nga hawa mchicharo. Alexi mkwa hawa ni muze wana wada tambere kerele humu wa mngichaye. Tekiri zibjimani za wakore runga kutaha. Aliko nibjizi. Runga kutaha. Nibjizi andavizi. Pastor umubyeyi wanje kuko mwabyumvise umubyeyi n'ingundi kandi bingwiriye n'inkabiriya ngiye kuramutsa nanjye uwo mwana PC uzigiye muherukira n'ikera cyane iryo naryo nimurishime kuko rivuzwe n'imfura rikabwirwa imfura hakanyurwa imfura hanyuma ikambere narinde humbaza nti se mama mwiza ubu twa turimo twabari koko yagize uko adukika bamugiye ko agize uko adukika munyemerere tumutumire mu bisigo n'ibisingizo tumutumire mu mbyino n'indirimbo maze tumwakire mu gitaramo cy'abakuru uti nguwo umunyurarembo urwoga rw'urukumbuze nyirarukundo ugaba urukundo rusesuye mama mwiza gasana kibera inkirembera tumuhaye ikaze cyane arakaza kivuga mahuru urakaza ndamubona kwa jagaragiwe n'abasaza be nk'uko umuco wacu sanswe ikaze cyane mama rwoga rw'urukundo uvuga urukundo rusesuye ugasana kibera inkirembera ma urakaza koko Mwongere muhoze ganza tumwakire mahoro muri iki gitaramo cyiza mfite dutaramanye kandi Mama wamenye uko byagenze se mama Arashe muzaya kugira uko byagenze Muvandimwe bataga rero Munyarwanda yaciye umugani waho imfura zasezeraniye imwe atazi indi irayirinda yego ni ukuri umuryango wanyu twagize amahirwe tugira abakwe basa namwe kuko uyu muvandimwe yabivuze ntago isa no kugira umukwe mwiza ariko rero umukwe mwiza nawe kumubona biterwa n'uko n'ababyaye neza nibyo muri umuryango wacu waguye babahima upase rushago mu minsi yashize mwaje kudusaba irembo turaribaha muradukwera ku manywa y'ihangu umwakwaga n'uyu mukobwa wacu mu buryo bugaragara ndagira umukobwa wanjye ngo nkubwire uri umuhimakazi kandi umuhimakazi w'imfura cyane rwose wanyoye amata y'inshongore baguheta inkumburwa nibyo bigaragara rero ntabwo umuntu yerekanze pe umuntu ntiyerekana icyansi yerekana uwakinywereyemo ikigaragaza ko yanyoye amata ni iki umukobwa wacu rero uri umuhimakazi ariko umuntu abyarwa habiri turi baso n'abaso wanyu twara kunywaniye ngo nawe ushake inshuti tukwigisha ishuri kugira ngo uzabengukwe none umuryango w'abakurimba warakubengutswe dusanzwe dushyingirana ugiye kuza tugiye kugutanga uyu munsi utanzwe n'abahima ku manywa abashimira ubahamagara n'uwanjye n'umwana wanjye
abasore tubashimiye ko mwacunze neza muzahure muragira mutonesha kandi mukanyagwa hagata rero wagize neza wagiye heza komereza aho ngaho byaje nabirangije nibagushimire cyane mubyeyi mwiza kandi koko niko kuri kandi ubishoje neza nk'imfura nibongere bahuze ibiganza tugushimire mubyeyi mwiza mupe ariko mwari mukumburanye no kuri kw'Imana nimuzaha rero maze mbere ku buryo dukomeza iki gitaramo cyiza aha mupe ngaho ongera urebe mahoro mu maso mahoro ribaye ona mpenzi wako nabonaga urukumbuzi ari rwinshi ongera umuhobera ariko akukosora ya mazamu yararimo hagati avemo ariko muramukanye nk'abagiye kundi pe abana mureke na ibitotsi bitaza mupe ukuri nyako ntiwishimye mu mutima mahoro ntiwishimye ndagira ngo unyemerere ukomeze ugaragarize mahoro ibyishimo ufite ku mutima uti nkwambikiye impeta nk'ikimenyetso gishyira ku mugaragaro urukundo rwanjye nawe mupe ubikora utuje kandi ubikora umusekeye abakobwa beza nk'aba iyo utamusekeye ni icyaha kibabarirwa n'Imana gusa gake gake umureba mu maso ureba ayo matama atemba amata ureba ko kajosi kare kare gasa n'akinumizira amahugu agusekera ureba iriya nyinyisa n'amarembo ajya mu ijuru ngaho mubyeyi kababyeyi ababishima ntibabashimire mahoza abakobwa basabye iyo mpeta ego ab'iwacu aribwo tamasimbi mupenzi arabareba arababwira ngo muri mwe akuna mupenzi wangu mukunzi wanjye ni mahoro gusa wamushimira mama ariko mukobwa umwana mwiza nikundira abakobwa bahorana morale yes urakoze cyane mama ati unyemerere ngushyikirize ururabo kikaba ikimenyetso cy'ubukunda kandi kikaba ikimenyetso cy'urukundo ati ururabo urarusha guhumura mwegerane yego mahoro unaseka kwa kundi ugiseka neza yes urakoze ufite impano mupenzi yateguriye mahoro yihute ngwino gikobwa cyiza mama marene urafata ururabo aha mupe ngaho komeza ushimire mahoro cyane ibi bikomotse ku njisho z'umutima wawe aha mwegerane nahuze ibiganza tugafatanya na mupenzi gushimira mama mwiza peace yes ufite impano peace yateguriye mupenzi naze mupenzi na mupenzi wake wanapendeza ngaho mukomeze mugaragaza ibya byishimo mufite ku mutima fatanya na peace gushimira mupenzi cyane peace muratwemerera uko rwubakwa ndavuga urugo n'uyu mubare w'ibanga ukurikira mu cyifuzo cyawe ubwo mugiye gushimira ababyeyi wifuza ko mwabanza he cyifuzo cyawe ni iki aha si ni iki niko ba mupenzi mupe wose urashaka ko mubanza he wowe urashaka ko mubanza nuko mu rugo bizajya bigenda rero hanyuma mubyumvikane ugashaka ko mubanza ha nawe ukaba ushaka ko mubanza nuko ibyifuzo bizajya bigenda hanyuma uko bigenda mubyumvikanaho ibibacanze mu ijuru bakabicangura bikagira umurongo mu izina rya Yesu hanyuma mwumvikanye ko mubanza he rero nuko ako kantu nimutazagakora mu rugo rwanyu kuganira ku bintu byose muzamenye ngo shitani yabagendereye kandi ntakagire mu rugo rwanyu mu izina rya Yesu ahubwo hazahora amahoro nk'uko amazina yanyu ari hazahora urukundo nk'uko amazina yanyu ari hanyuma nk'umuntu w'umugabo tugiye hehe rero mwanzuye hehe umugabo niwe ujya ufata ibyemezo mu rugo kwa ba peace iyo umugabo afashe icyemezo cyiza no comment uramushyigikira niko bigenda yego kazamure mu gace ukuntu yes babyeyi ngibyo ibisubizo by'uburere bwiza mwatoje abana ngibyo ibisubizo by'amasengesho yanyu peace akaba inshuti ya papa na mama cyane bigire
usaneza nga mama nukuri kimae ndajira ngu mutuwe mbele impano ya mama kasa mwere di ngatura babye yose wala hanshti anje niwe mngisa njine umuono umanule musika toya musika toya uramanu wa ugache ya tunuko dukoso thank you abo abo peace musutu seka yes mahuzi wiganza tukafatanya na mpenzi kushimira mama chane impano ya muzehe ufasha mama naze ufasha mama iri ni ikamba ry'ababyeyi bareze neza bakoze inshingano zabo twongere kandi dufatanye babyeyi mwarakoze gukora inshingano zanyu mu ruhame rw'imfura turabashimiye niko uyu muhungu se mwamutiza amashyaka ashimira ababyeyi ba Peace n'abo babyeyi be kandi ahubwo rero Je suis un peu plus de temps. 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 Turabanze impano ya muze n'ubundi urafasha Peace aragu uramufasha mpenzi mwanze mushimire muzehe yes ababyeyi barashimishije pe ni wowe muntu wa mbere mbonye ufite banyuko buke benshi bumugisha izina ry'Imana mbese ma urasheje muko n'ukuri ko Imana usibye no kuba warugiye mu bakurimba b'imfura None ugize n'andi mahirwe y'ikirenga kugira abanyu kubuka beza benshi bumugisha. Urumva? Bese wowe ushatse ndi wawe ntwaje uteka. Uzaje ugera hari abakugirire neza, hari abakugirire neza, hari abakugirire sha ugiye mu ijoro rito mukone wowe wasenze n'abandi baraguherekeje. Impano ya mama, mama, mama. Ubanza sinzi uko mwabyanditse. Benza rajya. Ubanzi murajya mubimenyana. Okay, okay. Ndoni zimwe ntakira. Yes, mpe murafatanya mushimire mama. Yego peace basigara se. Uwo mukobwa umukazana mwiza w'umugisharagira ngo abashimire cyane kandi nuko uri ku Imana uyu mukobwa ni muzima sana marayika w'Imana. Aha, turakomeza mama. Mama ukurikiyeho. Kwanga kubavuga amazina nabo babwiye ngo banyandikira amazina ba mama runaka ba mama runaka babyibagiye ariko nta cyaha bakoze. Byose ni amahoro. Dukomeze? Okay. Yes. Pimo komeze mushimire ba mama bacu. Aha, yakoze ikurikiyeho. Okay. Asaza nzabashaka nzabasura mu rugo. Dukomeze murakomeza mushimira ababyeyi yes ababyeyi turabashimiye rero mwarakoze abo bana barabashimiye ngo ikirenze cyo babatuye iki gitaramo cyiza imfura zitaramiye ahangaha Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu kadusaba ababyeyi basubire mu cyicaro turabashimiye murakoze Mama Mutoni, Mama Mbera, Tati birumvikana nkuko banditse na Mama Mwiza Yes, Zahora mura tamina zimie Zahora mura
chirinya mbonye mibura bibiki wavutse mufura ushaka muzindiye wibarutse cyomoro cyuma cy'umuhungu yemeri ingariye wagabiwe na rurema ikigenza kitatire cya mutabazi Zere chunga miryango aje kugutaramira Nongere basubira guhaguruka hari impano yabo bese yabateguriye zirya impano za mbere zari zateguwe n'uyu muhungu mwiza w'imfura ariko yateguwe na Peace muratwemerera rero mutere intambwe maze umwana yongera bagaragarize ibyishimo afite ku mutima yakoze Peace ngaho nimushimire papa na mama Mwangere muhoza ibiganza dushimira ababyeyi beza mukeshe ibyiza abese benkazi wacu bahageze mubampere microphone vuba ufite izimano nawe ni yihute babakobwa gwirwa mwihute ushigike umuco mwiza wa kinyarwanda dukazimire ushigike umuco mwiza wa kinyarwanda dukazimire mucurire rihoge umuco gakondo dukazimire ushigike umuco mwiza wa kinyarwanda dukazimire abakecuru n'abasaza umuco gakondo Dushigiki umuco mwiza wa kinyarwanda ntukazimire Ako karamaze Tuwabira maze na inga Ujanduzu uye ndumuhanga Ndumuhanga wokwanya rubisi inga Wanumuhanga gufuru muheto Rumuhanga ngoma batambyi ujanje ngoma mbyirukira Yavuga ngo amaraso meza rutama kutanjewe narasitaye duka matindi bujyandi mwene nyina wazikuze Reka mbashengere ndishimye Reka mbashengere ntanzara mfite Seko nziza Seko yawe andajija majoro Seko nziza Micho mnyiza Wanduti abakobwa burungano Micho mnyiza Iye Data na mama Marabizi kwari wowe na isemo Tuzerechezi wanyu Turajii nyambo nabi ogo Imiryango y'abana kuri mahoro Getwigereye kukabari nuko dutinda gato mu bigogo turuguhana amasho n'abagogwe Niko nasumiye kuca mabuye Imodoka itendigana rw'ikigali Niko nasumiye kunanga iwabo wacona n'amasuko n'ikizo twondo turi ku maguru Ishimburiza abana kugenda mu mazu no kwinzira y'abishuzi kayifunga Bigatuma mvuga ngo mfitiye ingweba n'indanga muntu Ntabwo ndi ngurubenye njasura mu karere mfite itarasi ngaho kendera aho tubyinane Urakoze cyane mu mwanyi wanjye
Murama pura mwe tutaramye urya mpanje kubasuhuza imani yiba umugisha Abahimani bezanje ndabakunda Burya batanze umugeni neza kandi bamutanze batabahuguje nanjye mbakomeye amashyi Nakuri basino bagira mukeba Burya kunanga haramarunku Burya nihi wabo wankurimba Izacu nakazi ka muntu ntabwo ari nzimbano n'imbata burya twaziherewe n'umukambwe Zikame kwige mayiki bina urira riyenge kazingahirika yariyengura zigata Zikame hitwa rukataza ntabwo yibone imbere imboneza Cyangwa yitwa rugema imbaraga sindamutse azaza abagambanyi Zikame yitwa rutayoberana Cyangwa izizi zirike zizi n'imvura igwa imvura zitaramye Urya nuzuye uwagakufe ntabwo n'intusu nujuje ibiro Kineze n'igihe ndajijutse twari dufite byinshi byo kubabwira ariko ni byiza ko twubahiriza tayimu na pasitora aradutegereje Burya ndaje senegeye umuhanga mwene kamujya wo mu bahanga nkaba n'umuhanga gufora umuheto basanze basanga sakiranye mukinza mutera ubwo bakirangamiye inka y'inka yo muri gihe akararutse kugera imanza yajya mugera ndi wanjye rero mvuga ko yo nakoze cyane urakoze rero babageni n'ubundi muduha turambangirire amata Ndaje rero turagite ngo agite ngo se ndiganya mutekere wacu bavundiye kudatinya kudatinya byangize gangara nitwaje bitugo by'abagabo Ndaje rero bakureba batageze mpabe niyo shaka mbo Pero no me lo han ganado con su remo. Rapaz de Maru. Voy a dar para tu tune. Tu taba no va a ni ir a ni un hago ni un matuari con él. Rapaz de Chan. turaza gukomeza kubona umwanya wo gutarama cyane turaza gutarama ihoge n'iryanga rihoduke ndavuga ijoro turaza gutarama maze turite hanze ndabizi ko inkera ibuze gukomeza kutugwa neza Rwagiti nyemerera nshuti yabeza mutwara sibo ukabisibo y'intore unyemerere uhagurukane na mama mwinyuzanye nawe abantu maze mugejo
reka nsabe nabo bagaragiye maze nabo bagejuru ndagira ngo peace nyemerere maze ugire uko wakira umutware ukomeze umutambageze imisozi y'iwacu ndavuga ibyiza by'iwacu ngaho dutambukanye mu marembo kwabaye umwe mukore wanjye mukogaja nawe sheri wanjye mami kazi ma lady chibondo change maso yenye na baby baby jenawe tulavera nye sheri hey mwiyumva ma baby aho ndi hose ubundi ma baby yeah wanchanje ma baby hey baby wanchanje emo mutima ni wowe kusa mundoto zanje nujiru kusa uramumuriza baby baby uramumuriza ijo kwa sezera nye tubigiri mamo bigiri mamo kwanyuze mubi shuko nibigera gizo kime matoma gamba senya dutsimbara dutsimbara nye none nana chimne jana tu nyeganyesa follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all. Cyane twishimira ko bafashe icyemezo cyiza cyo kuza
ushimira na uburyo bwemewe n'amategeko abageni bacu rero tukaba tugira ngo tubabwire ko ari icyemezo mu by'ukuri kitoroshye kuko ari icyemezo kigomba kugira ingaruka nziza cyangwa bitewe n'uko babihisemo mu buzima bwabo tubibutse ko uyu muhango ubundi uteganywa n'amategeko kugira rero ngo abagiranye amasezerano batazajya bayasesa uko bishakiye hari ibyo amategeko ateganya by'ibanze bagomba kuba bujuje icya mbere ni uko abagirana aya masezerano yo gushyingiranwa bagomba kuba badahuje ibitsina nabonye muntu harimo umunyamerika uyu ngiyi wabigota amasimbi ntabwo bibujijwe abagabo n'abagabo barasezerana abagore n'abagore bagasezerana ni ibintu bisanzwe kandi iyo wibeshye ukavuga ko atari byo ngo barakwamagana ubangamiye uburenganzira bw'ikiremwamuntu aha rero kugira ngo mbibutse ko twebwe aha mu itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda rivuga ko amasezerano yemerewe yo gushyingiranwa ni hagati y'abantu babiri badahuje ibitsina ubu ni hagati y'umusore n'inkumi ni hagati y'umugore n'umugabo ibitari ibyo ntabwo itegeko ribyemera ikindi ni uko itegeko nimero 32 agakoni 2016 ryo kuwa 28 z'ukwa 8/2016 rigenga abantu n'umuryango rivuga ko nanone abantu bagirana aya masezerano bagomba kuba bafite imyaka fatizo y'ubukure aha rero mu rwanda imyaka fatizo ni imyaka 21 niyo mpamvu mu gihe cyo kubasezeranya tubanza kubaza ko bafite ibyangombwa by'amavuko kugira ngo turebe ko iyi myaka koko fatizo bayujuje kuyirenza si ikibazo ariko kuyija munsi ntibyemewe hanyuma hakaba n'irindi tegeko riteganya yuko abantu bagirana aya masezerano y'ishingirwa bagomba kuba badafitanye amasano ya bugufi ntabwo twasezeranya umukobwa na musaza we twasezeranya umusore na mubyara we nta muntu wemerewe gusezerana umugabo ngo asezerane n'abagore benshi agira n'amasezerano n'abagore benshi nta n'umugore wemerewe gusezerana n'abagabo benshi ahubwo ni isezerano riba hagati y'umugabo umwe n'umugore umwe cyangwa se inkumi n'umusore nuko abagirana aya masezerano bagomba guhitamo uburyo bazacunga umutungo wabo tuzirikana ko kugira tubeho ubuzima bukomeze ni ngombwa ko abantu bashaka umutungo ariko nanone iyo batawumvikanyemo neza ushobora kuba intandaro y'amakimbirane nanone itegeko ho aha ryabahaye ubwinyagamburo cyangwa ubwinyagamburiro kuko nyuma y'igihe runaka bafite uburenganzira bwo kubona uburyo bahisemo butabanogeye bakaba baza gusaba umwanditsi w'irangamimerere bakabihindura ibyo byo ntabwo ari ihame rwose nanone rero mwabageni mwe mukazirikana ko leta ibatezeho byinshi cyane muzirikana ko muri ibyo byinshi batezeho ni umuryango umuryango akaba ari wo muzi kamere w'imbaga y'abanyarwanda twese dukomoka mu muryango ukaba ari umuryango urengerwa na leta kandi leta ikawubahiriza nanone abana mubyara mukaba mutegetswe kubarera neza mufatanyije kandi mubatoza kugira indangagaciro z'umuco nyarwanda urugo rwanyu rero rugomba kuba urugo rwanyu mwembi ntabwo ari urugo rw'umugore gusa cyangwa rw'umugabo gusa ahubwo mwese waba murufitemo uburenganzira bungana bityo si urugo rw'umugabo cyangwa urugo rw'umugore wenyine nanone mugomba kuzirikana ko inshingano n'uburenganzira mufite ari bimwe birangana aho zimwe mu nshingano n'uburenganzira buri wese agira wenda
ni nyinshi ariko hari zimwe dushobora kubabwira nuko icya mbere buri wese ashinzwe gutabara mugenzi we nta guterera na mugenzi wawe ikindi nuko mushinzwe kudahemukirana mukabipfura kandi ubwo bupfura bwanyu akaba ari mwe mubanza kubugaragarizanya mbere y'uko abandi babubona nanone mukazirikana ko mufite uburenganzira ku mutungo nanone bungana hashingiwe ku buryo bw'icungamutungo mwihitiyemo ikindi nanone buri wese mu bashingiranwa agomba kugira ni uko agomba kumva ko byanze bikunze ari inshingano za buri wese kugira uruhare mu gushaka cyangwa mu kuzana ibitunga urugo hashingiwe ku bushobozi bwa buri wese ntabwo ari uruhare rungana ubu itegeko nk'uko ryavuguruwe kugeza ubu ryemera ko yaba umugore cyangwa umugabo babyihitiyemo wumva afite ubushobozi bwo kuyobora urugo kurusha undi yaba umutware w'urugo ntabwo byanditse ko umugabo ari we mutware w'urugo ahubwo biterwa n'uwo mwihitiyemo hagati yacu bityo rero mugomba gufatanya ubuyobozi bw'urugo rwanyu harimo kurwitaho rukagwiza umuco mwiza kandi rukagwiza ibirutunga ndetse no kurwubaka rugakomera nanone turababwira muri izi nyigisho bimwe mugomba kwirinda kugira ngo bitaba intandaro yo gusenya umuryango mugiye kubaka uyu munsi ibyo ni byinshi ariko ari byo tugerageza kubibutsa kugira ngo muzabyirinde gukora ibyo biza ku isonga mu kuba intandaro yo gusenya umuryango cyangwa se umuryango nyarwanda icya mbere ni ubusambanyi icya kabiri ni uguta urugo igihe cy'amezi 12 ubwo ni umwaka n'amezi 12 akurikirana icya gatatu ni uguhama n'icyaha cyangwa n'igihano cy'icyaha gisebeje hari ikindi ni ukwanga gutanga ibitunguru tugomba kwirinda cyangwa se mugomba kwirinda ikijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ikindi nta wemerewe guhoza mugenzi we ku nkeke kuko nabyo bishobora gutuma biba intandaro yo gutandukana kandi bikaba byakurindirwaho ubundi agatanga ikirego mu rukiko ubutane bukene nanone mugomba kwirinda kumara byibuze imyaka ibiri mutabana ku bushake nanone rero mugomba kwirinda ubuharike n'ubushoreke kuko nabyo bishobora gutuma umuryango wanyu usenyuka mwabageni mwe rero namwe inshuti bavandimwe mwaherekeje aba bageni ndagira ngo nongere mbibutse bwa buryo bw'icungamutungo nababwiye aha itegeko nimero 27 rya 2016 ryo ku wa 8 z'ukwa karindwi 2016 rigena cyangwa se rigenga imicungire y'umutungo w'abashingiranywe impano n'izungura mu ngingo yaryo ya 4 ivuga ko ubwoko bw'imicungire y'umutungo w'abashingiranywe ari uburyo 3 akaba ari ubukurikira hari ivangamutungo rusange hari ivangamutungo mu hantu n'ivanguramutungo risesuye ndagira ngo wenda nsobanure muri make buri buryo ivangamutungo rusange ni aho mushobora kumvikana ko hari ibyo buri wese yari afite n'ibyo muzunguka muri kumwe byose mugomba gufatanya kubicunga mu buryo bunyuze mu nama hanyuma buri wese akaba afite uburenganzira bungana ku mutungo bahuriyeho niho mujya mubona kenshi abantu bajya kwandikisha nk'ibyangombwa by'ubutaka ukabona handitseho mu 50% 50% abo baba barasezeranye ivangamutungo rusange cyangwa se ibyo rero ni ukuvuga ngo buri wese cyangwa abafite uburenganzira bungana n'ubundi ku mutungo w'urugo uburyo bwa kabiri ntaho mushobora kumvikana mukavuga muti rero mbere y'uko tugirana aya masezerano
buri wese yarafite ibyo yari yishakiye none ubwo tugiye kubana ntabwo nge naba naravunitse njyenyine ngo dufatanye gusarura ahubwo ibyo tuzaca turi kumwe ibyo tuzavanga ariko buri wese akomeze kugira ute kugumana uburenganzira bwihariye ku mutungo yari asanganywe akaba ashobora kugurisha akawutangaho impano n'ibindi byose bagahurira gusa kuri wa wundi bumutse bari kumwe ubwo ni bwa buryo bwa kabiri bw'ivangamutungo mu bantu uburyo bwa gatatu rero ni ivanguramutungo risesuye aho abantu bumvikana kubana bakajya bahuriza hamwe gushaka imitungo urugo ariko nanone buri wese agakomeza kwigenga ku mutungo ntawe ufite uburenganzira ku mutungo wa mugenzi we aha rero ndagira ngo mbasabe kugira ngo mutubwire uburyo mwahisemo muri ubu buryo uko ari butatu kuko nabwo tubwandika hano mu gitabo kandi mukabusinyira tekereza ko muba mwaje mwabiganiriyeho nubwo tuba tubisubiramo inama nyinshi nizo muba mwarigiriye mwahisemo ubuhe twahisemo uburyo bw'ivangamutungo rusange naho pisi wahisemo ubuhe murakoze cyane nabo niba banshimire rero babambera impamvu mbasabye kubashima ni uko ubu buryo bwa mbere mirongo hejuru y'ikigeranyo cya 95% ku ijana y'abagiraniye amasezerano yo gushyingiranwa mu Rwanda usanga ari bwo buryo bakunda guhitamo kandi ugasanga ari bumwe mu buryo bushobora gutuma hatabaho n'amakimbirane ya hato na hato by'umwihariko akomoka ku micungire y'umutungo kuko ari uburyo bugaragaza icyizere hagati y'abagiraniye amasezerano tuzi ko mbere y'uko muza aha ngaha rwose tuzi ko rwose mwagejejweho impanuro nyinshi namwe hari byinshi mwigiriye mw'inama bityo mukaba mwaje mwiteguye gufata icyemezo kandi iki cyemezo mugiye gufata akaba ari icyemezo gikomeye cyane mwagiriwe inama nyinshi zirimo kuzabana mutagira n'amakimbirane hari ukubana mwubahana kandi muha uburere bwiza abana muzabyara namwe kandi nk'uko nabibabwiye hari nyinshi mwigiriye n'abavandimwe bityo rero ubwo mwiyemeje kurushinga ndaza gusaba ko muza kugirana amasezerano ariko mbere y'uko mwarahiye mwumvise iby'ibanze n'aba bose turi kumwe hano izi nshuti n'abavandimwe bigomba kwitabwaho kandi mugomba kwirinda niba hari uwabatekereza ko nyuma yo kubibasomera hari ihame ryaba ryarirengagijwe mu biteganywa n'amategeko tukaba bagiye kudukoresha amakosa cyangwa n'uwo ari byo bagiye kwirengagiza yatubwira gitsindwe mbere ya yesu amen murakoze cyane rero ubwo nyine ntacyo nyine ntacyo njyewe mupenzi rubayiza Auguste maze kumva icyo amategeko ategeka abashingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Peace Mupenzi umbera umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Perezida wa Repubulika y'u Rwanda abiteganya Congratulations and celebrations when I tell everyone.
umwanditsi w'irangamimerere w'umurenge wa Ngerero maze kumva amasezerano ya Mupenzi Rubahiriza Augustin na Mupenzi Peace bagiranye mu ruhame rwa benshi nshingiye kandi ku bubasha bahabwa n'amategeko nemeje ko kuva ubu Mupenzi Rubahiriza Augustin na Mupenzi Peace bashingiranwe nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations, I want the world to know what happy as can be. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations, I want the world to know I'm happy as can be. I want the world to know I'm happy as can be. Congratulations. Future in your eyes, baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress looking so beautiful, darling, you look perfect tonight. No, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve it. You look perfect tonight. Kanje tuba furkwanje nokuri nareme dori kirere kira tuje kukawio wino mama tujaho batazi. Wowe mbura umuno tumwe singira mahwembo, fati kiganza nundekure shema yabatoye. Changewe uruko wangize ndakureba nisetsa kiza busiri cyasha nokuri naremera. Wowe bura umuno tumwe singira mahwembo, fati kiganza
zanunde kure shema yabatore Dori se konzisa, oh my darling. Oh yeah, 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 yeah. Gukundwa nawe. Igikorwa tuvuye mu mwese murakizi. Nagira gango rero. Turi kumwe n'umukuru wacu muri famiye. Ari buze kugira icyo atubwira ariko nanone turasaba mama kwinaze kudusengera. Hanyuma tuze kumva gahunda ari buduhe. Yoyoye gahunda nitwa David twizera imana ndumva ari ibyo murakoze kishe ngo ufite usenge bana yacu bana igira neza mubyeyi dukunda aya masaha duciye ngo ufite ubushima cyane kuko arinze ubugingo bwacu buri wese wamuhaye amagara mazima uyu munsi igikorwa twari tugamije gukora tukaba tugikoze ni iby'igiciro cyinshi Imana ubihere gucyubahiro mubyeyi mwiza rero dufite ubukwe hano imbere yacu turagusaba tukwinginga kugira ngo uzabwiyoborere nk'Imana maze nubwira ku musozi tunashima urukundo rwawe gahunda tuje mwahanga kubane natwe kugira ngo nitugera ku musozi twongere kugushimira tubigusabye mu izina rya Yesu banje gushimira buri wese wagize uruhare mu gikorwa tuvuyemo kugeza uyu mwanya tukiri kubwe hano Imana ibahumugisha nagira ngo mbasabe rwose mu mpera amashyi buri wese ku giti cye umuntu wagize uruhare murakoze cyane ngira ngo aho bwakereye rero amasaha ageze kure hari uri kundeba nkabona afite isoni nkayoberwa impamvu kandi ishobora kuba hari ibintu bitari kugenda neza mu miterere ye cyangwa se mu bihe nagira ngo dusabe ababidufashamo abantu batangire kugira ngo twishimire by'umwihariko abantu baje kudufasha baduherekereje inkumi yacu muri uyu muryango wacu abatwaje uyu munsi tuvuye mu murenge nk'uko mwabibonye turabashimiye nagira ngo nsabe uruhande rw'umuryango wacu by'umwihariko badushimire ko ndushimire uyu muryango waje uduherekeje umuryango shimwe ryo kumunwa ntago rihagije nifuza ko noneho bamfasha bakabazimanira ukica na kanyota ndetse n'amafunguro akabagera mama yo singiwe wowe bura umuntu tumwe singira mahwembo fati kiga zanunde kure shema yabatoye Changewe uruko wangize ndakureba nisetsa kizabuzira cyasha rero tarambiranye njye numva bakuru bacu umugani ngo zishotse neza zikuka neza nizere neza ko nejo bundi zizakuka neza ubwo dufeye neza tuzakura neza urakoze Imana Ibyo byo ndabyizeye uko turi hafi kandi zadukorera ibishoboka nk'uko yabikoreye n'abakurambere nta mpungenge mfite rwose dukomeze turyoherwe ariko na ubuzima bwacu babahaye uwo musore yitwa Ndayambaje babahe hafi Ndayambaje rero twabumenye tukiri ruguru nibyo abafashe ku cyaka cye rwose ababeho aha nuko bimeze
Wowe ura umuno tumye singi amahwemo fati kiga bagira mu byukuri dushimira imana y'abantu bahumeka bakaba bazi ko hari n'ikindi kintu kiri hejuru yabyo muri bashinga dushimira abagenzi bacu ibyiza bakomeje kutwereka dukomeza kubasabira ku mana ngo bizagere ku musozo amahoro kiruta byose tugashimira umuryango waje iwacu dusaba umugeni kugenda tukamubaha none bikaba bigeze n'igihe na leta ibimenya ko twamutanze noneho na leta ikaba ibimenye n'ubundi ko mumufite ubwo hasigaye kubyereka rubanda nyamwinshi abantu benshi abandi bavuga ngo ni kumwereka imana kandi imana yo yamwerekanye kera nabyo turabisaba ngo bizagende nk'uko by'uyu munsi byagenze cyane tunabashimira ko mukoze natwe ubwo tuzabakira nk'uko n'ubundi twabakiriye tumaze gusa n'abamenyerana mu biganiro dusaba ngo mubwire bamuzehe n'abandi natwe nk'uko turubwira badutumye mubabwire ngo bakoze ngo kandi mwatwakiriye neza imana ibahe umugisha ubwo rero dusaba imana ngo n'iby'imbere bizagende neza komeze guha abageni bacu magara mazima natwe tubibe bazima musibe ejo bundi tuzagere ku cyo ba nyiri ubwite bagambiriye ubundi tubagaragire tubaherekeze nabo bazagira intabwo ikirenge mu cyacu bazagira umunsi wo guhagarara ntaha nabo hari abo baherekeje murakoze imana yabumvise bashima n'imana twebwe umuryango wa rubanda twari dufite impungenge zikirere uriya mugeni wacu azacamo nubwo namwe mwarimo dufite ariko nahoraga mbibara nkabwatuma rwose pe numva ageze ku butaka bw'u Rwanda nzashima Imana rero imbere yanyu ejo ni ku isabato nzajya gusenga Imana imitura ituro ry'uko yakoze ibitangaza ni umugisha ukomeye none uyu munsi wageze uyu munsi burya kuri twebwe ni umunsi ukomeye ba mupenzi bahinduriwe amateka bari babiri none ubu babaye umwe mupenzi rero nkubwire ngo mupenzi amateka ya Samusoni ujye uyumva mupenzi ni umugabo w'umunyembaraga ni umusore dukunda ni umusore ushoboye ibindi nawe uzabyerebera ariko mupenzi ndamubaratiye iyi ni inshuti y'umuryango mugari w'abakono n'abagenzi azi kubana azi gukora mupenzi yarengera umuryango we n'uw'abandi ndetse ni imfura ikarabye amaso ibyo ngiye kuvuga yabibona nta kirenze ibyo kiruta ibyishimo mfite kuba ibintu twarabipanze tukabitegura igihe kirekire burya iyo ibya mbere bigenze neza bikwereka ko n'ibya kabiri bizaba byiza kurutaho rero ndishimye ku mutima ubwitange mwagize nabasabira imigisha myinshi ku Mana mwakoze cyane ikindi ni uko mwarushaho gukomeza kwitegura nk'uko ubufatanye bwagaragaye hano kandi hakagaragara n'ubwitange bwinshi ibisigaye inyuma nabyo tukabikora nk'uko twagenje ibya mbere so mwakoze cyane Imana ibahe umugisha hari abantu benshi bafite imirimo n'ubundi itegura buno bukwe hari abandi bafite gahunda ndende n'ubundi hari abakuru b'amatorero bari ahangaha bari kundya inzara nagira ngo mbohore buri wese ufite uwo mwanya ufite n'izo nshingano ziri gusa abakifite icyo kunywa n'ubundi ni icyanyu komeze turyoherwe ariko n'abo bandi buri umwe ku mwanya we wumva yari yihanganiye igikorwa kiri ahangaha twamubohora nawe akajya gukemura ibindi kuko nabyo ni ngombwa kandi bizaza kutugirira akamaro ejo cyangwa ejo bundi murakoze
niba ababyeyi barabisabize serivisi ariko batari imana yose. Umukobwa yitwa Ngabo, we yitwa Peace Mupenzi. Ubwo byabanye rero Mupenzi na Mupenzi na Mupenzi babiri, uyu munsi hari Mupenzi umwe. Cyakora umukobwa turagabo Peace Mupenzi yari izina rye, we yavuye kure cyane, turamwakira natwe tunezerewe kuko yari izi iwacu amahoro, akaba avuye aho bita Florida muri Amerika, akaba ari busezeranye n'umusore wacu w'itorero rya Muganga. Turamushimira kandi kuri uyu musore, ni bande bakiriye muri rusange. Imana yamwumvise. Katureba ababyeyi ba Mupenzi aho bari bahagaze, ababyeyi ba Mupenzi n'abashyitsi b'imena muri ubukwe bwacu, murakoze Imana ibamugisha, mwiyicarire. Katuze kureba ababyeyi ba Peace Mupenzi aho bari bahagarare. Yego, ndabona mutari kure ntacyo bitwaye, Imana ibamugisha. Reka nsabe abakuru b'iteraniro twakire ababyeyi rusange b'abana bacu, abandi babakiriye, murakoze Imana ibamugisha. Dufite korali zimeze kudufasha, nambabare ntabwo nabashije abashije kuvuga Mupenzi na Mupenzi Peace cyangwa se Peace Mupenzi, abashije kuvuga byiza cyane Imana ibamugisha. Reka mbere mufashe twakire korali. Hari korali imwe y'itorero rya Byahi bita korali Ibimenyetso. Aba ni korali ya Byahi iri mu batumire iwanyu baze kubafasha umurimo, yitwa Ibimenyetso by'ibihe. Ni bande babakiriye? Turabakiriye ku izina rya Yesu, Imana ibamugisha. Dufite na korali bita New Heaven, murakoze. Hano imbere dufite ivuga ni Kakabayiza Jacques, ni umuyobozi w'intara y'ubutumwa Gisenyi. Tukaba muri gahunda turi kumwe hirya gatoya hari Pastor Mbaraga, ni umupastor uri mu kiruhuko cy'izabukuru, akaba atuye Maboko, yakoreye muri Firidi yacu, araza kudufasha gusezeranya Mugabe Norbert Mwiza Chantal. Dufite hano hagati yitwa Pastor Mugiraneza Elfansi, akaba nawe yarahatuye Maboko ariko arashaka kuza hariya Maboko kubera umurimo w'Imana. Uyu munsi umupastor ukorera mu burasirazuba aho bita mu ntara ya Gitima, uba wenda kugera saa kabarore kuba hasi ayobora iyo ntara ya Gitima. Reka rero musare twakire abapastor bombi, mutwakire twese na korali mutange ibihembo. Twakire mu izina rya Yesu, Imana ibahumugisha, amen. Murakoze cyane. Reka rero duhagaze twese tujye kuririmba indirimbo y'ijana na 94. Oh,
yacu ikiranuka n'icyubahiro iri mu ijuru turagushimye cyane izina ryawe rihimbazwa tugushimiye ko wakomeje kuturindira umutekano uhereye mu gitondo abakwe n'abasanga bakaba bageze hano mahoro kandi n'abageni bacu bakaba bageze aha ngaha amahoro turabigushimiye cyane ntabwo ari uburenganzira n'ubuntu bwawe wabicyoye none data iyi gahunda niwe wayiteguye kandi ni wowe uyishoboje izina ryawe rihimbazwa abana bawe bagiye kugirana amasezerano kandi ubukwe buratwibutsa ubukwe tuzatanga ubwami bwawe buzabugarutse ari aba bageni bari imbere yacu ari abakwe n'abasangwa bari muri urusengero twese duhe imyiteguro ihagije kugira ngo nugaruka twe kuzakunga nk'abandi ubwo tuzagira amahirwe yo kugusangana iyi gahunda tuyigushyize mu maboko ubu ngubu itangiye n'igihe busozereze mu izina rya Yesu abantu kuri aya mahirwe bigeze baririmba indirimbo ibanza
urukundo rugira neza
urukundo n'ibyishimo urukundo n'ibyari urukundo n'ibyimaze urukundo n'ibikorwa bitegisoye urukundo n'ubushakira urukundo n'ubutira mu buzima bwacu duhura n'ibibazo mu bezi mama kujya kwihanganira mugenzi wawe mugabe ugomba kwihanganira mugenzi wawe kuko turi mu isi y'ibibazo ntabwo usize kubabarira kubera ko ari reka nifuze bagenzi bacu reka nifuze abasore bacu ko urukundo mwakundanye rube rwa rukundo rutagira umupaka rudafite rwa rukundo mvajuru nyiruma z'ubungo zanyu ukavuga ngo abo mu miryango yanyu muzagira amahoro muzajya mwihanganira nta kintu kizagera mu rugo rwanyu urukundo ruzaba rushyikiye kandi urwo rukundo mvuga nta kindi ni uko Yesu agomba kuba mu ngo zanyu aho Yesu ari haba amahoro iyo dusomye indirimbo ya 202 amagambo ahari ndayakunda cyane ngo abana bo mu rugo bahora bavuga izina rye aho Yesu ari rero ari byishimo nasaba yuko urugo rwanyu uyu munsi wa none Yesu agomba kumubona mu mwanya Yesu agomba kumubona mu mwanya mu rugo mu rugo rwanyu muzagira amahoro urugo rwanyu ruzaba urugo rwiza rw'intangarugero abandi bari ibyo rugo rwifuza babona uburyo bwumvikana babona uko mu buryo ibintu byose bigenda neza ariko nta yindi mpamvu ni uko Yesu azaba ari mu rugo reka babwire bavandimwe satani ni umugore iyo yiyitse mu rugo iyo yiyitse mu rugo ibindi biragogera ibindi birahinduka ariko Yesu ari mu rugo ni amahoro gusa ni amahoro ngiye kuvuga ndababwiye ndabwira peace na shantara reka mbavugire rimwe kandi inshingano ni imwe ni amagambo ari mu rugo rwa Efeso igice cya gatanu umurongo wa 24 bagore muganga cyangwa nawe cyata ijambo ry'imana rivuze ngo njyewe narisomye ariko ni ijambo ry'imana rivuze ngo mubahe abagabo bawe iyo ni ishinge rikomeye kuba byaba bishingiye mu bintu byinshi nabasha kurondorera ahangaha kumwitaho kumumenya kumenya iyo yiriwe kumenya uko agiye birimo byinshi rero wubahe mupenzi wubahe mukari iyo ni inshingano kandi si inshingano byo bahaye ahubwo ni inshingano y'imana Yesu ni imvugo y'amagambo umurongo wa 25 imana ntabwo yavuze ku badamu gusa ahubwo yavuze no ku bagabo mupenzi niwe mugari ukunda abagore bawe cyangwa ndetse